Agasosi karashyushyera, agasubiza ku imbabura. Kega agasosi keza nari natetse kabisa. Cye. Gasungurira. Ubundi se ubundi ndakarisha iki ubundi? Ndakarisha iki wa? Cye. Aha ngaha hari icyakora cyiza cy'ikijumba hano ni mu cyaro kabisa sha. Cyege hano. Kabisa none karikure noneho. Karikure kabisa. Nataka imyaka kabisa. Urabona ukuntu mu gitondo njya guhinga. Pyo! Noroyewesha. Ariko mwana yanjye ninanga iyo ngiye ku isahani nkumva ibigoryi biza bikomanga ku gipangu cyanjye ngiye kwirinda. Ubu ni ibyaheye ubu ngubu kuko ino myaka ubu iraduhaza koko mwakagira Imana mwe. Reka pfe kumva wenda, reka pfe kumva, reka pfe kumva, reka pfe kureba, reka pfe kureba. Sha. Mukomere wa mboga. Dore ya niga yacu. Sha, mwari musanze ngiye kubimara ariko ntabwo mwavutse mu nzara. Nta n'ubunyobwa nasinziraga nkarota. Umva naryamye rero. Nkajya nsinzira nkarota. Karibu karibu, ariko uretse kubyegera nyine karibu. Uretse kubyegera. Karibu. Ariko uretse kubyegera. Ariko hano ntabwo bajya bazana, ariko se wagira uko, ariko uretse ariko wagira uko mbigenza sibyo? Ino sosi irananiye. Ariko se akababaze murarya? Murarya? Cyangwa muje muriye? Mbese urabona turi abana biga turarya amazi. Mfite n'ikibazo ngiye nkunda mani. Ikibazo. Ibi ni ibintu nari narose. Reka noneho mbazanire, urumva aho yaburetse, reka mbazanire, urumva ikintu. Gira mana petita itarajya. Ubundi aha ngaha urumva oya, buretse kubyigabanya noneho aha ngaha sibyo. Hari utuntu tuzi kuyora isosi neza, urumva akira kamwe, urumva nawe twese nari ngiye kutuguha, akira kandi urumva. Noneho Mwana ufata iki nta cyane kibazo. cyangwa Noneho iyi sosi urumva, iyi sosi imva. Ah? Mani, mbega ikijumba. Ariko se wagitekesheje ubute? Nakosema ubundi foke isosi. Reka mbabazi muri muzanwa nimba mwagize Imana sinajya kubazanira imishito hariya hepfo kwa Mucoma. Sigaho buretse isosi yanjye muyimazemo, mwagize Imana sinajya kubazanira imishito kwa Mucoma, none murimo muravuga mwagize Imana mbaha sinajya kubazanira imishito hariya kwa Mucoma. Ubundi ubwo busambo bukura he? Muba muretse. Isosi duteje abantu. Nta n'isoni mwebwe. Isoni se ziki? Siko ubundi mwari muzanwa n'inda, mwari muzanwa n'inda. Sigaho ko ndi burya nk'abagiye gupfa, wari ugiye gupfa cyangwa n'indi kuzuye. Mani, ndamujijishije ndamuhamagaye n'umusinzi yatwicisha ibi bijumba, reka tugire ukuntu tubigenza. Icyo nkukundira usa nka so Si byose wampaye. uko bimeze ugomba kubwira. Ibijumba byacu ko tubisigaza, ariko reka twihangane tumusigire iki ngiki nk'umuntu wadutekeye waduhaye. Umva se twahagurutse. Umusenzi ampamagare twicaranye, ubu ibi ni ibiki koko? Wowe koko isosi yanjye barayijyana, ikijumba se kiyobo, reka mwereke. Mwana we, mwana we.